Nikola Milenkovic, pera hagati mu kibuga, Sergej Milinkovic Savic, subiza inyuma gatoya cyane, Nikola Milenkovic, subiza inyuma gatoya cyane, Milos Veljkovic, pira inyuma gatoya cyane, Nikola Milenkovic cyangwa ufite bakina neza, nta kibazo na kimwe. Nemanja Gudelj, attention, baramutereka hasi umuvandimwe, bamutereka hasi umuvandimwe Andrija Ziksovic, umusore wambaye nimero 14 usanzwe wikinira muri ekipe ya PAOK twababwiye. Kuri inyuma muri defense, Milos Veljkovic comeka pase, Strahinja Pavlovic, umupira barawutwara Brazil, basubiza umuzamu Alisson Ramses Becker, umuzamu wa Abahungu Liverpool. ba Serbia bareshya, bro. Cyane. Barebare. Nk'Abarusiya. Arumutse kabisa. Cyane. Ntabwo ni nk'Abarusiya. Afite taille za hatari kabisa. Umupira kwa Thiago Silva muri defense ya Brazil, Samba Boy, passe hagati mu kibuga, Lucas Paqueta ni Neymar, muri réalisateur ko atarashyira muri stade hariya ngo abantu birebere. N'uyu muntu wa kamera. Bomba Latino. Umuntu wahaye iri soko nawe, ndebera ariya Bomba mafoto Latino, yose Rio de ajyanye hariya bariya bana Janeiro. utagwayo. Ufite umuntu wo kureriza we ngo winjire mu ifoto. Abana bo ku mucanga wa Copacabana. Ikibazo ufite, réalisateur, ni ikihe? Manuka, isoko baguhaye n'iryo kujya no mu bafana, wohereze mu kibuga gusa. Utuma abantu imitsi iturika ubereka ibintu bimwe. Ukuntu ari kuzuminga umukinnyi, ukabona muzuminze atinze, réalisateur karimo aratinda, bimeze bite? Umuntu wahawe isoko ninde ufite meni, ufite kamera ze hariya? Dutangire twandike tumusabire gukora akazi uko bikwiye. Cyane, atasa imbere zo, ariko umuzamu aragoboka neza cyane. Vanja Savic awukuraho, arazamuka Philippe Mladenovic, comeka passe, atase, barihuta, aragucenga neza cyane Sasa Lukic. Sasa Lukic, umupira kwa Philippe Mladenovic, size inyuma gatoya cyane kwa Milos Veljkovic, shyira hirya gatoya cyane, ashakisha Andrija Zivkovic. Hey, passe kwa Nicolas Milenkovic. My friend, ibintu birakomeye cyane, comeka passe. Mwana wa mama, ucungane n'ururimi, dore Radiyo Rwanda niyo twubakiyeho muri iyi mundiyare. Izo bicu utaza kwitsa ryo rwose, iryinyo ukarikoza ahantu mu rurimi. Ntabwo Izo byoroshye. bicu zitware neza. Ni myinshi cyane. Andrija Zivkovic, umupira umurengana. Kimu na Zawani muri Korea y'Epfo bimeze bite? Urundi Bafite rwego. ba Kimu batanu. Urundi rwego. Gardien n'abadefanseri banini ba Kimu, muri batatu imbere harimo ba Hwani babiri, no muri médiane harimo undi witwa Hwani. Birasaba kwitonda cyane. Neymar tari yaguye, yaryamye. Attention, siga umuntu hariya, ariko umupira barurenza no kurengurwa n'ikipe y'igihugu ya Brazil. Neymar Junior bamukandagira. Neymar niba bumbye muri iri bumba. Neymar. Ibibumba batararyumishije nka za mbaho twavugaga, mvune yorohereye akantu gato umurongo. Neymar da Silva Santos Junior. Technique niwe wavumbuye ko kugira ngo arbitre atangire amurebeho uwo mukinnyi, abanza amuha ama consignes. Man, arataka, arataka. Uzi ko mbere. iriya faute nk'iriya yo kugongana ku bandi bakinnyi, nta nubwo rwose ahaguruka nyine bisanzwe, aravuga ati: "Mana, umuntu naba arikoze," bikarangira. Attention, umupira urenga no kurengurwa n'ikipe y'igihugu ya Brazil ku ruhande rw'ibumoso rw'umuvandimwe Alexandro, asubiza inyuma kwa Thiago Silva. Thiago Silva, captain emblematique w'ikipe ya Brazil, umukinnyi wa ekipe ya Chelsea, umukinnyi w'umurongo nzega kabiri, contrôle gahoro gahoro, bien joué. Lucas Paqueta, passe, shakisha Danilo, ni Rafinha ku ruhande rw'iburyo. Rafinha, passe, ashota, agiye gupasa umupira barawutakaza, arawupapuza hano. Attention, ariko barongera bararekipera, ni ibikoko. Attention, ntumenye iyo baturutse, umupira usubira inyuma gato kwa Marquinhos. Urebe uburyo biporojeta, Hey. bakajya muri zone irimo ballon, bakagera ari nka batatu, bakazajya banayivamo vuba vuba, biporojeta bajya ahandi, kandi bakamakinga sure ko ikintu cya agressivité kidatakara, kandi bakisanza bagakora ikibuga. Umwihariko umwe mu bituma Brezil ikina n'umupira mwiza, sinzi abantu bajya babibona, Brezil ntijya yima espace, man. Baraheza, baraheza, baravuga ati: "Twenjoyinga, ikibuga cyose ni icyacu." Baraheza abakinnyi babo bari muri zone zose, ntabwo bazi kwipfunyarika ahantu hamwe. Uzi impamvu babikora? Ni uko bizeye ko ufata ballon wese afite skills zo kuyivana muri iyo zone akayigeza ku wundi neza. Donc ntabwo bisaba ko begerana cyane kugira ngo bakine, kubera iki kintu cyo kwirekura nyine, bagacenga, umuntu arirekura. Ishota shose, Richarlison mugenzi we, yewega yewega, mbega uruntu bari bohereje mu izamu, ohereza mu runtu rugenda nk'urudayimoni, ishoti riremera cyane, riragenda rigonga Richarlison, kandi ni mugenzi we ruteye, ariko arekuye ikintu umuvuduko w'ibirometero 200 ku isaha, biba ngombwa ko Richarlison yitura hasi, ruriya runtu iyo rujya mu izamu. Neymar Junior Santos. Mana yanjye! Tangira gupima umuzamu hano, areba niba kabisa ibyo bita ama reflex ari buze gukunda muri iyi match bataka Brezil. Umupira kwa Vinicius Junior, baracyapasanya hagati mu kibuga. Attention, Casemiro, umuzamu ahita afata neza. Minota 20 batangiye kumusatira kure, bagenda bamupima muzamu wa Torino. Ga hano zatangiye kugenda zimujabuka. Bison Duty, Neymar arashorokete hano, my friend, kako ry'umwana w'umuhungu hano yari ari mu mwitozo, ushobora gutera nk'iriya baro Yayishose umudefanseri, ntabwo ari ugacika imitsi Ederson. yo mu itako. Ese Ederson yagushijwe n'iki? Ushobora kuba ari nk'umuntu.